gakatwa amaguru mu gihe cy'intambara wa muswaye kuko wije umushinga kundusha se. Ariko boss kore imbere tubona uburyo tujya hakirika dusubire mu rugo. Ariko shaka umura mugaragara nk'abavumbyi. Reka ntabwo turavumbyi twaratumiwe. Ufite ikintu kibihamya? Cyane rwose genda gifite. Okay, kaze mpamagare zamu wanyu. Nasaga mutagifite. Nete mbagabura imbwa zawe. Mwese mwiriwe. Twabuzwa n'iki se kwiriwe kandi tugiye kurya mu kayi. Ariko se Igloos warasaze. Ibyo ni kuvuga n'indi bigutumye. None saje kuduhagarara imbere atagiye kutubwira ko tugiye kurya. Urya se waratwerereye. Wese waratwerereye. Wapi? Sawa rero tuza nivu. Bite basore, numvishije muvuga ibijyanye no kuvumba. Tutavumba se. Wewe wicarana n'uko watwerereye. N'ipantaro bibi gusa. Hari icyo bitwaye se ubwo niba bafata murabyishyura. Umura nawe ntabwo uri busigane. Mutuze dore baraje. Sorry kumbaza. Nta invitation z'umuhondo twatanze ahubwo twatanze iz'ubururu. Nka nk'uryo wantindije isani imwe ibyo misinyi ugata mu masani wari kuvumba gakatwa amaguru mu gihe cy'intambara wa muswaye kuko wije umushinga kundusha se. Ariko itegeko rigenga koperative yacu y'abavumbyi itabarira ku gihe nomero 101 akaruhuko kabiramye ryo kwa 23 Gicurasi 2026 rivuga ko iyo ukererewe ukatwa isani imwe ku masani y'ibiryo wari kuvumba kandi yo sani ukaswe igabwa n'umuntu wakerereje. Ca nubwiye muri kawo bwiza ukuri nta sahani imwe y'ibiryo naguha nubwo waza na police ntayo naguha isani imwe y'ibiryo je navumbye nkayiguhereza. Itegeko ririhe se? Itegeko rigenga koperative yacu y'abavumbyi itabarira ku gihe nomero 101 akaruhuko kabiramye ryo kuwa 23 Gicurasi. Sawa ntari bindi abyemeye ahubwo reka tugende tudasanga koperative ngo bukangugoboke yahadutanze. Katugende tugere yo no munsi ntabwo ndi buteke. Nanye ntabwo ndi buteke kuko ntabwo nahashye no munsi. Sawa twagiye ahubwo. Salama Jason. Salama Jason. Jesus! Iko shahanga hari nka tugira ngo uraza kuzikukira. Ariko bazamu bitigiye mwabaye gute koko? Ubwo uraribye n'uburyo nambaye neza nkwiye kujya gukukira inka. Ongeraho kuri n'umushumba wazo. Subiraho ujye kwambara neza ku mbafu. Ariko sibirenza hanga samane kuko ubu ntubona ko naje ntabwambariye kuko subire njye kwambara imyenda myiza ubu kuko ubona ntambaye neza. Isone ndi kukwinginga ushobora no gusanga byarangiye kuko nabari mwanga ntago boroshye. Jesus! Mutambuke banyakubaho. Noneho mbaye banyakubaho. Kanitambukiye se nyine. Nibikoti bibi gusa. Igloos zamu mushisi utasha none waruzi kubirya wenyine Tonda wanjye. Wowe vuga cyatajyana mu hano umuntu twumva twari turi mu bantu warasaze. Ndekese kuvuga kuri umuvumbi hari umuntu weye ko waje kuvumba. Bite basore, numvishije muvuga ibijyanye no kuvumba. Tutavumba se. Wewe wicarana n'uko watwerereye. N'ipantaro bibi gusa. Hari icyo bitwaye se ubwo niba bafata murabyishyura. Umura nawe ntabwo uri busigane. Mutuze dore baraje. Sorry kumbaza. Kandi barasaze sha. Ubusibye ibicu utangiye man. Toka soese uri kuzana ibintu by'uburashaho ubusibye n'ibicu utangiye ubusuko. Kandi man ubiganye mukura reba urushyungu bise man. Byane nabo wowe gushakisha gahunda yanjye wese ko naje mfite n'inzara we nashonje nawe. Uri gushakisha gahunda yanjye we naso. Igloos witonde. Mwese mwiriwe. Mwiriwe neza. Twabuzwa n'iki se kwiriwe kandi tugiye kurya mu kayi. Ariko se Igloos warasaze. Ibyo ni kuvuga n'indi bigutumye. None saje kuduhagarara imbere atagiye kutubwira ko tugiye kurya. Urya se waratwerereye. Wese waratwerereye. Wapi? Sawa rero tuza nivu. Sawa rero turize.
Utuze basha muke kuderanda dutangire. Ariko boss kore imbere tubona uburyo tujya hakiri kare dusubire mu rugo. Ariko shaka mbona mugaragara nk'abavumbyi. Reka ntabwo turabavumbyi twaratumiwe. Ufite ikintu kibihamya? Cyane rwose genda gifite. Okay, kaze mpamagare zamu wanjye. Nasaga mutagifite. Nete mbagabura imbwa zanjye. Wezamu. Vuya. umva basha mugaragaza ubutumire bwanyu. Cyane rwose ngenda bufite kanze mukwereke. Tonda wanjye. Seko na invitation yagiye hera. Ikigaragara cyo nta invitation ufite. Kandi nayizana. Nayo ufite wowe. Nta invitation z'umuhondo twatanze ahubwo twatanze iz'ubururu. Ubwo rero imbabazi murayintwaye. Sha cyakoze genda nono. Nakwemeje kure iki nicyo bita kwemeza umuntu. Bro, ushobora kongera gushaka karibu bwanyu umusetse. Ahubwo sinogemo. Kumana bari gutinda kuzana ibiryo kandi amasaka bari gukura. Twagiye mu gikari twara ko tubona ibiryo mani twatwisikibebera. Tuza wowe sha utega ko igihe najigira ngana nta bicekinze. Wabicekinze? Umve usibye none ngiye nageze mu gikari honyine gusa. Nasanze nk'ibitoki gusa, nta muceri, nta nyama, nta frite n'ibitoki gusa nabyo bitogosheje. Ibitoki mani. Ariko ni by'abagore. Ariko gihe ari kuma nifite inzara mani ka tugenda ntari tujye gusikeba turemane. Tujye kwisikeba mani nuko kaba gasari kamwe ndagasikeba mani ndikumva nshonje. Bano bantu bari kuvugira inka ntago barangiza. Turazihuriza mu kanya gato tuzikibere sibyo? Umva wabona ibitoki, wabona ibijumba, wabona n'inyumba. Yuti utamuri gutera. Sawa. Tuhurira aha ngaha mu kanya gato. Umva se wa Igloos. Tonda wanjye. Umva ko none nabuze n'ikintu cyo kurya byose pe. Sinzo kurungiye. Iyi sibe uyikuyesha. Ngo nakwidirisha nigeze mbona ngo nakwidirisha bati ngo reye isebe ntabwo nayisiga. Iyi sibe ntabwo. Ndavuga ngo iyi sibe ntabwo nayisiga bati ngo kanze tuyemeze imana. Isi wagira ngo nimva burayi. Tonda wanjye. Ibiryo nashize ngabyo gutegesa imbeba se none ninde wabiriye? Ko nabwiye madame shewe simbuye pe 200 kugira zirambe bazishire ubu yabikozera cyaze nimba nibe bazabiriye zirapfa none vuba. Papa numvishije uri kuvuga ibyasuye mu Yapani. Mama yashizemo 200 nongeramo izindi 100. Tonda wanjye. Manu mbabarira rya none sinazongera kuvumba ukundi.